Wambwiye aho ugiye. Ubaze aho ngiye ibyo birakureba. Ese aho ngiye birakureba? Muri za ndaya zawe. Ndaya zawe wowe nzi iyo wari wagiye. Shaka kunsobanurira ahantu ugiye kandi umaze iminsi warananiwe. Uwuhe muhungu? Ejo bundi ntabwo nagusanganye n'indaya mu kabari ukamakarira ko mutandukanye. Ari kurakara ibintu wacu ni indaya. Kandi reka nkubwire. Irakari buretse babara gato madam. Buretse nkubwire gato. Reka nkubwire hari igihe ngiye tuzashwana nkakubwira. Oya buretse. Buriya ni bene wacu. Bene wanyu muzi he? Hari n'ahantu wari wanjyana. Wowe bene wanyu ndabazi. Nzi kwa so, nzi kwa nyoko, nzi he? Bene wanyu wowe ndabazi. Ko mbona baza hano nzi neza ko ari bene wanyu. Ibigabo by'iyi minsi byambaye. Ntabwo ngiye hano. Madamu ndikuraho gato. Reka nkubwire. Madamu ntukanye. Njyewe niba ari n'ibyo. Ko nagushatse waranshatse. Wereke yuko nta mikino ngira. Fata Umwana umwana wawe noneho turebe uko uzamurera wenyine. Babara ni ukuri kw'Imana. Gusa uransigira nzikwiye ku Mana. Uransuzugura birenze n'urugero. Madamu Kugira ngo nkwereke ko ngiye nta mikino. Ukameze. Nta n'ikintu. Pfuka. Kugerana umwana. Koko wambabarira. Uba wumva ubundi mu bwonko bwawe hatekereza, uba wumva umeze ubundi bite byawe. Ngaho mbabarira. Umuntu azakwigisha kugeza Mbabarira. Nta nubwo nzongera kujya. Ubundi kuki ibigabo by'iyi minsi Nta nubwo nzongera kujya mu kugerana icyana cyawe ndebe uko Ni ukuri kw'Imana wambabarira. Sinshobora kukubabarira n'umunsi n'umwe. Uransuzugura ntaguma agaciro. Basi se mituweli y'umwana iri he? Mituweli y'umwana iri he? Ndebe uzagenda ujya kugura ibyangombwa. Ntureba? Ibyo ntakumva. Wajya kuntega kuri ribu. Basi mumpe. Wajya hehe? Mumpegeshe. Ujya kuntega. Utahagira umugore, utagira undi ubwenge. Umugore se nta muceri uri mu nzu? Umuceri uri mu nzu Nta n'utanye uzawurya kwa wonyine. kwayo. Reka umwana wawe. Gusa uramumekeje. Wihekeshe niba utamushoboye umujugunye aho ngaho. Uzabisobanura ariko. Uzabisobanura. Ibyo ntabwo bindeba. Reka nkubwire. Hari igihe wowe Fata umwana. ntabwo mufasha ajya kundeba. None ugiye kumushyira mu bitabo. Ibyo se birandeba si wowe wamubyaye se ibyo se birandeba. Nzabwira abayobozi ko ari wowe Umva mujyana. nkubwire wantunguye y'umugabo nushaka uzagenda ubivuge ibyo ntabwo bindeba. Nzi usigaye n'inzoka. Winsakuza wa mbwa. Ubundi imbwa zirananiye. Nsigaye ndi imbwa mu Umva rugo rwanjye. nkubwire. Nkubwire. Umva Niba ari nkubwire. n'umugabo mushuti. Uzagenda usanga imbwa ngenzi zawe ziriya mbwakazi wirirwana mu kabari ntabwo ngiye bindeba. Kwirirwana n'imbwakazi ngewe ukaza ukanyicisha inzara warangiza ukaza intera isesemi. Ejo bundi niba ari unywa kanyanga. Ariya ni amazi kari kanyanga. Sinkeneye urusaku rwawe. Komeza no kuvuga. Usigaye usinda ugata umwana mu kabari none Ibyo se ngewe birandeba ntukomeze. Uramutaye? Ndamutaye noneho uzamurere wenyine. Inde ukubabarira uzagenda ujya gusaba imbabazi nyoko. Dore nyamara Ntumbagane z'iyi minsi. urukundo ruryoha rukiryana. Amakuru yanyu. Uzicuza. Ese madamu, wowe n'umugabo wawe uti nkamwe muteye muturuka hehe? Niko mwamashyano. Ibyo se birabareba. Ese madamu reka nkubaze. Umva, Niba ntabwo umugabo nkeneye none se madamu usize umwana ugiye hehe? Usigiye umugabo wawe umwana wenyine. Niyo umugabo wawe Mugende mujya yakunaniye. kumuha ibere. Niba uri Umva mwamabyi, umva uri igicucu Turi cy'umugore abagore wisiga twese, umwana. sibyo turi ababyeyi. Sibyo uyu ntabwo ari umwana wanjye. Ubu se turabana. Umva nkubwire Nkawe. madamu. Reka nkwigishe. Ubu se usigiye uriya mwana wawe Nkawe, ungana kuriya. nawe uri kunyigisha. Abagabo. Umva nyine Uri nkubwire. kunyigisha iki? Umva nkwigishe. We nta umva. Umva We nkubwire. ntabwo Reka wanyigisha. tukubwire. Fata umwanzuro nk'uwo nguwo ugenda ufate umwana wawe. Ugende ndabona umugore nanjye. Nkamwe muba mugenda muza ubwenge ibyo birabareba mwashyize n'abagore. Ariho wasiga umwana wawe. Ahubwo buriya mugore aruzi. Uretse abagabo. Najya mu kabari akamusiga, uriya mwana wazareba. Uriya mwanzuro afashe ntabwo ari wo. Nese ko ataye umwana agiye, ni ikigoryi uriya Uruhinja mugore. rw'amezi angahe barusigira umugabo? Niyo umugabo yakunanira kujyana umwana wawe ukaruhana nawe, abagabo ibyo by'abana biba birabareba. Numva. Mbega umugore Nese buriya ko uriya mugabo yamuhahiraga azaba ahari? Ubu se bareba umwana wanjye ubu ko kose yamunanye ntamajije gukura. Ubwo nyine namusiga nzashaka uko azigenza, uragiye wenda agiye Mbega umugore wawe, ubwo n'indaya n'ubwarengeye ingayaga umugabo. Twijyane, iby'abagore n'abagabo si twabishobora. Jyana uyu mwana kwa muganga, wasanga anarwaye umwana. Ku mana igihungu cecekera ikiva ihorere mama zaza usanga cyanamuhaye na kanyanga, ntawamenya. Jyane kwa muganga igihungu.